uhindukire musange Yesu Kristo Yesu arambwira ngo iyo nzira wayobye siya ushobora guhamagaye uzongera kandi uhamagaye tekereza irambira wikwihutira ibitari byawe ibi hari abandi babishoboye ngo nicyane n'isuzu n'ubwenge bwawe ngo ni kanisa sinorashobora bona kuko nta muririnzi uzoririmba yasambanye mu kanisa gacu nta muririnzi uzoyambaye ubusa umunyi ngo aririmbe mu kanisa gacu nta mbona ntizoshoboka nibatenga bosaza bamarira hanze nk'uko arambwira ngo uyu mbuto si umupasiteri si yabo ujya mu injiri abapasiteri bazoza bagenda batungana umukobwa niyambaririre iri gufu bagende barimanura bukebuke kuko nje kwa mamusohora siko bimeze njye kwa mamukira soka maje kwazi narakababwira ushize ariko mbwiriza muri Foursquare nasomye akantu k'abafaransa ngo bigeze kugira ikibazo cy'abasazi ngo abasazi baba benshi cyane babajyana mu kigo ngo noneho umusazi wakize ngo bamumenyeraga bakabambika maje ku magufa ngo yakipe wakagira isano agatangira akamanuka akamavu angura yakize nabaga abantu kwambara maje timuzi bako muri abasazi bita ni umuti iyo icyo ni kinini icyo ni igipini uwageze wambara gutya ejipori gufu ngo akagira isano agatangira akamanura nange zamukura mu bagwa wakize bakujyane mu kigo bakupinda bana sifiwe niko bimeze ukuri kurashaye ukuri kurarya ariko ukuri ni umuti ukuri ni igisubizo ukuri ni ikintu kugira icyo kumara kuri wewe ushaka wohindukira ukakenera ukuri kandi ukakira amagambo ukayumva numvishije umuntu umwe yamahamagara ari muri Canada ngo yageze ngo hari umuntu waje kubasura asanga ko barakurikirana inyigisho zanje ngo amara umugore umwe yamavuga ngo ariko uno mugabo ndamwanga umunyumvira muri Canada noneho iyo ari n'uyu nyanda bimeze gutya ari muri Canada afite ifaranga kuri konti usanga afiteho nk'idolari 100,000 jewe piri no muri Afurika ko ndavuga Yesu usanga we amabwira uwo muntu nguriya ngo ndamwaka kwereka ntabwo kumbunda se no kunyanga kwawe binyunguriki zobusubiha mu gitondo na nimugoroba nshobora nakubwira ko mfite itoto kuruta iwe uri wose na Canada uzohwera Yesu azamukomeza gusaka kwambika amavuta abantu batubona ngo turasa neza wowe ko gusa neza kututunze Yesu wowe ko gusa neza kukuragira ishyari ry'umuntu uri muri Afurika uri muri Canada uratuye urishaye undahwerereye